telefoni yawe kuko turi materaniro dokasi yabyanditse ariko birashoboka ko ntabwo wacika ariko ushobora kubyandika ushobora gutanga amaturo cyangwa se icya 10 kuri momo amen kuko turi materaniro ushobora gutanga amaturo cyangwa se icya 10 muri momo mobile money yawe ni star 182 ukashiraho star 8 star 1 star 0 gatatu 0 muri 32 urwego yes anyuma ukaita ubona aho mu Evangelical Social Church ukaita wemeza ukashira amafaranga amen araita agera kuri comptabilité yacu so imana ibo mugisha amen tutatinze reka tusenge kugira ngo tuvisha mu kimana tuzamuzina ryawe tukwayikiba nishimwe kuri umwanya mwiza tuwaye kumvijwe ryawe reko tuganirize tuciye bugufi turashima izina ryawe mwami ku ndirimbo zose mana zazamutsi wawe zabaye nk'umubavu muraneza mbere yawe kugira ngo unezerwe kandi wagucyubahira Imana turashima izina ryawe ugira neza tukwayikiba nishimwe tuciye bugufi mwami ngwino tuganirize ngwino uvuga n'imitima yacu kugira ngo mwami buzima bwacu buhindurwe kuko impamvu ijambo ryawe ryaje kugira ngo rihindure ubuzima bwacu ritusubize mu nzira kandi zituzanire umucyo mu buzima bwacu tukwayikiba nishimwe ukomeye wambaye mu izina rya Yesu Kristo Imana yacu amen amen ya turashima Uwiteka ku mwanya mwiza turangije iminsi 14 turi masengesho tusengera imiryango yacu tusengera imiryango yacu ingo zacu twafite 14 cyane twagira amatera buri munsi nimugoroba ndashimana ku kapo zose abashakanye bose twagira twaburaga twange saa 2 za nimugoroba kugeza saa 3 tukagira umwanya wo gusenga tukumva ijambo ry'Imana rimwe na rimwe tukaririmba rimwe na rimwe amajwi yaragiye ntabwo twaririmbaga ariko kuko Gatete ntabwo ari Alan ntabwo ari Vincent na Jise ntabwo bari na Daniel ariko basi nakundi niyo mpamvu rega amaterano arakabaho kuko ubenefisa n'imano y'umuntu uyu munsi ubenefisa n'imano ya Daniel n'abandi so turashima Uwiteka amen so turashima Uwiteka ko twagize umwanya mwiza uyu munsi turifuza ari kintu Imana shi umutima wanjye muri iyi minsi turi ndikureba ibiye turimo numva naratenga gusenga Imana uyu munsi urashaka kutubwira iki ninjoro ngo masaa 10 nabyutse ni gusenga kuko numvaga ibintu bitasobanutse numva umuka waratangiye kumbwira ngo tucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi rachetez le temps car les jours sont mauvais mana kubera kumbwira ngibi rambere benshi mwararangaye muribwira ko corona corona mwebwe yarabatunguye ariko Imana corona nabwo yatunguye Uwiteka nta kintu cyatungura Uwiteka corona nabwo yatunguye Uwiteka twebwe nk'abana b'abantu corona yaratutunguye ibyabaye byose lockdown amashuri yarahagarara akazi karagara bamwe buzima byose byaragaze Uwiteka ntabwo byamutunguye nta kintu cyatungura Uwiteka kuko Uwiteka ni waremye ibintu byose Imana ikoresha ibintu kugira ngo twigishe Imana irashaka ko tugira ubwenge bwo kwiga tugira ubwenge bwo gusobanukirwa ibiye navuga se kubera iki bingibi byabaye kubera iki ngiki yabaye kuko ari ikintu Imana ishaka kutwigisha ari ikintu Imana ari somo Imana ishaka kutwigisha tugomba kumenya ibiye amen tugomba kumenya ibiye ni byukuri urebe neza ibintu ko biri kugenda boro turugiye tusatira kugaruka kwa Yesu tugera tusatira umunsi wo kugaruka kwa Yesu aza gutwara itorero aza gufata abakiranutsi aza gutwara abakiranutsi aza gushaka urusengero aza gushaka umugeni ese uzaba mbageni uzabamo amina turebe neza ekonomi y'ibihugu byose byaragaze n'ibihugu byari bizi ko bihugu bazi neza ko bo bari bafite ekonomi yagaze neza ubutunzi bwagaze neza ubukungu bwagaze neza ibintu byose byagaze neza basho no kwirata aho tugeze ibi bihugu aho tugeze kure tugeze neza tufite saving ariko mukanya gato ibintu byose byaragaze mukanya gato ibintu byose abantu bose barahungabanya mukanya gato ibintu byose abantu barapfa
ibintu byose birahagarara, indege zirahagarara, amashuri arahagarara, ubuzima burahagarara. Umuntu wese Imana idusubiza twese mu ngo zacu. Imana yadusubize mu ngo. Imana ashaka ko buri muntu tureke gusa, kuko twese twabaye bakristo mu yisengero, twabaye bakristo bitabira urusengero, twabaye bakristo bajya gusenga kwacu ari urusengero gusa. Ngewe n'umukristo wa restoration, n'umukristo wa Zion, n'umukristo wa Healing, n'umukristo erega. Imana gushaka kuba umukristo wa church, Imana ashaka kuba umukristo wo mutima wawe. Imana yadusubize mu ngo twese kugira umuntu itoro risubire imitima yacu. Buri muntu arebe, yisuzume, arebe ubuzima bwe, kuko Yesu arimo kugaruka. Impamvu yabikoze ategura umugeni. Umugeni ararangaye, abageni bararangaye, kuko abageni bararangaye. Ngomba gukora akantu kubakangura, gukora akantu kugira ngo bakanguke, basobanure ko ibiye biri kubacika. Amen. Hanyuma navuga Mwuka Wera kubera kumwamye Yesu. Abantu benshi bararangaye, kandi igihe urangaye wisanga igihe kigeze. Murebe uyu munsi vuba cyane, mu minsi mike turaba turangije mu kwezi kwa 9, turaba twinjije mu kwezi kwa 10. Muribuka tukora overnight muri Amani le 31 décembre 2019, le 1er janvier 2020. Ningejo iminsi nabwo ari iminsi myinshi. Corona si mu kwezi kwa 3 ibisi biragara, ariko tugeze mu kwezi kwa 10, turi kuje mu kwezi kwa 10. So ibintu iminsi iri kugenda vuba cyane. Icyo utakoze uyu munsi ntukibwire ko uzagikoresha. Utatunganya ubuzima bwawe uyu munsi ntukibwire ko ejo uzagira umwanya wo gutunganya. Uzibwira ko uzatunganya ejo, uzesanga uri deja wagiye. Uzibwira ko nzatunganya ejo, urasanga deja uri mu bitaro, cyangwa se wataje, cyangwa se uri muri circonstance imwe bikugoye kugira ngo utunganye ubuzima bwawe. Amen. Tucunguze ibiye. Amen. Uburyo umwete, kuko iminsi ni mibi. Abaefeso igice cya 5 murongo wa 14 kugeza 17. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nicyo gituma bivugwa ngo usinziriye we kanguka uzuke, Kristo abone uko akumurikira. Amen. Nuko mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge, mucunguze uburyo umwete, kuko iminsi ari mibi. Nuko ntimukaba abapfu, ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka. Amen. Amen. Reka dokasa asubire boro kugira ngo tumenye tusobanukirwe. Amen. Nicyo gituma bivugwa ngo usinziriye we kanguka uzuke, Kristo abone uko akumurikira. Nuko mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge, mucunguze uburyo umwete, kuko iminsi ari mibi. Amina. Nuko ntimukaba abapfu, ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka. Amen. Mwene magambo tumenye ubushake bw'Imana, tumenye ubushake bw'Imana, tumenye umugambi w'Imana, tumenye icyo Imana ishaka, tumenye icyo Imana ishaka mu buzima bwacu. Amen. Kuko ari cyo Imana ishaka mu buzima bwacu, ari cyo Imana yifuza mu buzima bwacu. Amen. Ari cyo Imana yifuza kutubwira, ari cyo Imana yifuza kutumenyesha. Na niyo mpamvu Imana ivuga ngo nicyo gituma bivuga ngo usinziriye wowe akanguke. Imana gushaka ko dusinzira, Imana gushaka ko ube usinzire uryame, Kristo abone uko akumurikira. Ukangutse Kristo azamumukira. Ariko usinziriye umwijima uzagusanga, ahubwo uzakurura n'ikiringiti. Imana izongera ati ubone igitotsi gikomeye cyane, uryame neza. Nuko mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda nk'abatagira ubwenge. Imana ifuza ko tugira ubwenge, tugira ubwenge. Amen. Tugira ubwenge mu mitima yacu, ahubwo mugende nk'abanyabwenge. Tugende nk'abanyabwenge. Imana ifuza ko tugende nk'abanyabwenge. Mucunguze uburyo umwete, kuko iminsi ari mibi. Iminsi ni mibi. Amen. Tucunguze uburyo umwete, kuko iminsi ni mibi. Français avuga rachetez le temps car les jours sont mauvais. Rachetez le temps car les jours sont mauvais. Nuko nimukabe abapfu, ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka. Amen. Imana yifuza ko tumenye icyo ishaka, icyo dushakaho. Amen. Abantu barajyanye, abantu barasinziriye,
abantu bararyamye barasinzire, abantu barangaye. Niyo mpamvu mashini Imana yifuza ko tugira ubwenge, tureke kurangara, kuko ntabwo ari igihe cyo kurangara, ntabwo ari igihe cyo gusinzira. Amen. Si igihe cyo gusinzira, kuko ibihe birakomeye, ibintu biri kuducikana, ibintu biragiye. Amen. Ibintu biragiye, ubu ngubu ibintu byose bitangiye kuba online, ibintu biragiye. Tureke gusinzira, tureke kurangara, kuko si igihe cyo kuryama, cyo gusinzira, kuko ibihe biragoye. Reka tukanguke, tubyuke. Ntukemere ko Satani agutera ibitotsi, ntukemere ko Satani akuzana ibitotsi, kuko umuntu ugira ibitotsi swat ni umunebwe cyangwa se ararusha. Urusha asaba Imana, Mana nduko ndushe mimbaraga mwami yo gukomeza urugendo. Uri umunebwe Mana, ndumunebwe. Nimba uri indangare, abandi bari indangare, ntabwo ngo reka byama igihe cyose. Imana yanga ko tube indangare cyangwa se tube abanebwe. Reka tuhaguruke, reka tumve ko tusaba Imana ituhe imbaraga, kuko si igihe cyo kuryama. Tuhinduke, igihe turimo ni igihe kitoroshe. Ko natanga imivuga, turebe gusa Imana yakoze akantu. Arika video nakurikira bavuga ngo Imana yashizeho imeze ngo Imana witeka ameze nk'umuntu ufite telecommand remote control, ashiraho pause ku bintu byose. Ibintu byose birahagarara, ubuzima burahagarara. Wakunda gusohoka aguma mu rugo, ibintu byose birahagarara. Twese Imana dusubiza mu rugo, back in your home. Subirari ni kimenyetso gusa ko nubwo wakomera gute, nubwo wapanga gute, ibintu byagucika, ibintu byose byasubira ku murongo. Imana yagusubiza ku murongo, Imana yasubiza ibintu byose ku murongo, kuko Uwiteka arifuza kutwereka ko niwe ufite control ibintu byose. Amen. Reka kurangara, sinzi iki kurangaza. Bamwe bari kurangara kwa ndashaka ubukwe, ndashaka akazi. Oya, nubwo ushaka akazi, ntabwo navuze ureke gushaka akazi. Shaka akazi, shaka ubuzima, ariko kanguka, bamaso, witegure kugaruka kwa Yesu, kuko araje. Luka gice cya 3 murongo wa 8 kugeza murongo wa 9. Ngaho nimwera imbuto zikwiriye abihannye. Yego. Kandi nimutangire kwibwira muti ko dufite Aburahamu akaba ari we sogokuruza. Ndababwira yuko ndetse Imana ibasha guhindurira Aburahamu abana muri ayo mabuye. N'ubu intore zigezwe ku bishyitsi by'igiti, igiti cyose gitera imbuto nziza kiracibwa kikajugunywa mu muriro. Amen. Iyi mirongo mukabera imbaye ndi gusenga saa 10 umurongo wa Efeso n'uyu nguyu n'undi nza gutanga. Navuga Mana, anyuma mbere nabwo nabyumvaga neza, ndaje gusobanura inyuma. Nanyuma ndi kuvuga iyi ni message prophetique, ni message y'ubuhanuzi. Ufite amatwi yo kumva yumva. Igihe kirageze, ndababwira, ndibwira nange ngengine ibihe biri kutucikana. Urangaye gusa mu gushaka ubukwe, urangaye gusa mu gushaka fiancé, urangaye gusa mu gushaka akazi, urangaye gusa mu gushaka ubuzima. Itonde muvandimwe, kuko igihe kirageze. Uzisanga urangaye cyane mu biriya, mugeni yagarutse, Yesu agaze, muko agarutse, ukasigara ukabaga bari abakobwa 5 babapfu basigaye bibagiye kushira amavuta mu matara yabo. Ngaho ni mwere imbuto zikwiriye abihanye. Kandi nimutangire kwibwira muti ko dufite Aburahamu akaba ari we sogokuruza. Ko ndi mu Kristo, ndi umunyamasengesho, ndi umudiakoni, ndi umuririmbyi, sinzi ki tangi cya 10, n'umuntu ukomeye, ngiyo ndasenga, ndigisha ijambo ry'Imana. Imana kubwa ibyo ukora byose, ndababwira ko ndetse Imana ibasha kuhindura Aburahamu abana be mu mabuye. Imana ishobora gufata amabuye ikahindura abana ba Aburahamu mu mabuye. So Imana ishobora kwirengagiza imirimo wakoze, Imana ishobora kwirengagiza ibyose ibyo wibwira byose. Nakijwe ngewe, ntabwo muzi mu rusengero, ntabwo uzi ko ngiyo nitanga. Imana ishobora kwirengagiza byose
utabaye maso. Niyo mpamvu murongo uri munsi urakorwa nubwo intorezo igezwe ku bishitsi bibiti. Intorezo muzibi niki murabizi mu Kinyarwanda numvase ariko mu Gifaransa nagize mu Gifaransa ni shoka. Amen, ni shoka. Déjà même la cognée est mise à la racine des arbres mu Gifaransa. Déjà même la cognée ishoka bayishize ku amen ku mizigiti. Ntabwo batangiye kwitema, batangiye kwicyaza mbere. Ubu ngubu igeze ku mizi. Batangiye gutema. Batangiye umurimo watangiye. Amen. Umurimo watangiye. Imana yatangiye umurimo. Amen. Imana yatangiye umurimo yo gukura, yo gutunganya umurimo wayo. Déjà même la cognée est mise à la racine des arbres. Tout arbre donc qui ne produit pas de fruits sera coupé et jeté au feu. Even now, the axe is laid at the root of the tree, and everything that does not produce good fruits will be cut down and thrown into the fire. The axe is laid at the root of the tree. Axe ni shoka. Bayishize ku giti. Ku giti cyawe. Imana shaka kusarura. Imana areba imbuto zawe. Nari manifuza ko tuba maso, twere imbuto. Amen. Kuko igihe kirageze wowe ushobora kubwira ngo ndacyafite iminsi, ndacyafite ubuzima, ndacyakomeye, ndacyari umusore. N'abantu bagiye bafite uruta imyaka. Umusore wagendeje. Sindabyara. N'abantu bagiye batabyaye. Sindashaka. N'abantu bagiye batashatse. So ni muri ubuzima ahubwo bamaso kanguka. Amen. Tukanguke kuko igihe kirageze cyo gukanguka. Igihe kirageze ntabwo ari igihe cyo gusinzira, ntabwo ari igihe cyo kudambara mu bitotsi, cyo kuryama, cyo kurya ukinezeza. Kubaza twakoze ninde wayikoze? 14 jours twakoze ni bande bayikoze? Abantu benshi babaye bazaifu. Pastor mwini muzaifu narwa komeza mwini muzaifu. Satani azabwinjira mu rugo rwawe agusenyere uri kureba n'amaso yawe. Uzasanga ubuzima bwawe ibintu byose biri gukomeza, you are turning only. Urazenguruka ukaze Satani, muri wa Satani nukuturangaza. Na kingi Satani akunda gukora nukuturangaza. Akakwereka ko ibyo urimo si biye biri bikomeye. Oya, komeza ubuzima buzakomeza. Komeza ikomereze n'ubuzima. Isinzirire erega ejo. Erega kuva batangiye kubivuga. N'igihe cya Nowa nuko byari bimeze. Barababwira ngo Yesu araje. Imvura iragwa. Imana irashaka. Imana iringa mwinjire. Reka igihe batangiye kubivuga birangije. Abantu bazagenda. Uzasanga itorero igiye. Uzasanga ubuzima buhindutse. Uzasanga ibintu bihindutse. Uzasanga abantu bagiye. Wowe urangaye. Amen. Intorezo igezwe ku bishitsi. Wowe umeze gute? Wagaze gute? Murongo wa nyuma Matayo 16 murongo wa mbere kugeza ku wa 3. Matayo 16 murongo wa mbere kugeza ku wa 3. Abafarisayo n'abasadukayo baraza bamusaba ngo abereke ikimenyetso kivuye mu ijuru kugira ngo bamugerageze. Arabasubiza ati iyo bugorobye muravuga muti hazaramuka umucyo kuko ijuru ritukura, na mu gitondo muti haramo umuvumbi kuko ijuru ritukura kandi ryirabura. Muzi kugenzura ijuru uko risa, ariko munanirwa kugenzura ibimenyetso by'ibihe. Amen. Ari ni Yesu ari kubwira, aravuga ngo abafarisayo n'abasadukayo barabaza. Bariya na nimwe navugaga abanyabwenge bitura ngo bazi amateka y'Uwiteka, bazi ijambo ry'Imana, bazi ibyanditswe, bazi Imana. Rero bavuga ngo n'abantu bavuga ngiyo ndakaze neza, ngiyo n'umudiyakoni, ngiyo n'umupastori, ngiyo n'umukozi w'Imana, ariko itonda. Bariya n'abafarisayo n'abasadukayo barabaza, bamubaza ngo abereke ibimenyetso bivuye mu ijuru, abereke ibimenyetso bivuye mu ijuru kugira ngo bamugerageze. Bashaka kumugerageza. Arabasubiza ati iyo mugorobye muravuga muti azaramuka umucyo
kuko ijuru ritukura. Oh, umucyo uzanye. Twese tukunda kureba meteo. Nababwira ngiye kunda kureba meteo. Nimugoroba nyuma makuru ndeba meteo ku TV. Nawe gerageza urebe meteo. Meteo isi ariko kurebe na meteo yo mwijuru. Turebe meteo yo mwijuru. Iteganyiriza igihe. Niko bavuga mu Kinyarwanda. Iteganyiriza igihe. Iteganyagiye. Ikiteganyagiye. Urebe iteganyagiye. Ejo bizamera gute? Uzasohoka ufite umutaka cyangwa se uzasohoka wambaye ishati? Uzasohoka wambaye bodaboda cyangwa se uzasohoka wambaye inkweto ferme? Uzasohoka wambaye koti? Uzasohoka wambaye ishati? Biriya byose abantu bareba kirere, bareba ibimenyetso, abantu bo mu isi bareba ibimenyetso bakareba. Iki ni kimenyetso Uwiteka atweretse ko Imana yakanda kuri buto ibintu byose bikahagarara. Iki ni cyo kimenyetso Imana yatweretse ko Imana bizageramiza ni avangu. Urabona igihe abantu bakora amayerere, igihe match ishaka gutangira entraînement. Iki ni entraînement gusa. Naniyo mpamvu Satani ari kuturangaza ngo tureke kwita ni entraînement. Igihe match izabejo cyangwa se vuba cyane bamagaza abakini bose. Muze musubire muri terrain, mutangire mukore chauffement, kuko umukino ni vuba cyane muzakina. Vuba cyane match muzakina. Natwe nuko bimeze. Iyi ngiye ari chauffement. Imana yatubwiye meteo. Abantu bo mu isi bareba meteo bakareba imvura isagwa. N'umukanya nareba kirere imvura isagwa. Kunda kureba meteo kuri Google, kareba meteo hose. Na mu gitondo muti araba umuvumbi kuko ijuru ritukura kandi rirabura. Muzi kugenzura ijuru uko risa. Ariko munanirwa no kugenzura ibimenyetso by'ibihe. Vous êtes incapable de comprendre, de lire les signes du temps. You are not able even to understand the sign of time. In which season are we? We are in a season, in last season. This is a tough season. It's not a season to sleep or to relax. It's a season to awake. Don't be distracted. It's a season to focus on God. It's a season to work hard. C'est la saison de travailler durement. C'est pas la saison de pleurer. Wababara mureka ngewe nuko mbabara ariko kuko ni kinabori cyoroshe reka mbaguruke. Sinzi ba munumva ndifuza tuhaguruke tureke kurangara kuko ibihe biratucika vuba cyane. Ndababwira bamwe bazibuka bazakanguka kandi bazicuza cyangwa se vuba cyane muzaza kwisanga tugeze muri December 12 ukwezi tu umwaka warangiye. Umwaka uzarangira vuba urangaye. Umwaka uzarangira vuba uri kuzenguruka. Umwaka uzarangira vuba ngo ngewe nzafata igihe cy'amasengesho, ngewe kwa kabiri nzajya niriza ni gusenga, ukakomeza kwa kabiri ukagira no sinzabikora uyu munsi, nzabikora next time. Okay, komeza usunike kuko umuntu asunika gahunda afite n'Uwiteka kuko aziko afite igihe. Ariko rwabwire na gihe dufite umwanya uragiye. It's time to wake up. This is a time to work for God. Niki cyo gukorera Imana, niki cyo gutunganya, niki cyo gukiranuka. Nikubivuga kuko birababaje. Abantu bararangaye. Twese turarangaye. Ukirwa kuri TV seri imwe ikagende ukafata ya kabiri. Uri mu bindi. Urangaye mu kuvuga abandi. Urangaye wabaye auditeur. Ukureba ubuzima uri auditeur ubuzima w'abandi aho kwita ku buzima bwawe. Igihe kiragiye. Umeze gute? Ndashaka udusenge. Muka wera wenyine akore ku mutima wawe. Muka wera nyine akore ku mitima yacu. Muka wera nyine atusobanukirwe. Akutusobanurire ko igihe kiratucika.
ntabwo tukifite umwana. Oh, utafite umwana navuga oya mana ngewe ndacyari umwana. Itware ngufite wowe yibagirwe, itware ngufite umwana, korera Imana. Imana yonyine izi icyo ukeneye, Imana izakwebye. Niyo ngo mushake kwanza ubwami bw'umujuru, Imana izaba ibimukeneye byose. Tushake kwanza ubwami bw'umujuru. Uribwira ko Imana nabuzi ko ukeneye umwana? Uribwira ko Imana nabuzi ko ukeneye umugabo? Uribwira ko Imana nabuzi ko ukeneye akazi? Nimba Imana corona navuga tuguye Imana, uribwira ko situation yawe, uribwira ko Imana nabuzi ko business yawe nabwitera imbere, uribwira ko Imana nabuzi ko ukenye, uribwira ko Imana nabuzi ko uguza amafaranga yo kwishyura inzu. Imana irabizi, ariko kuko uracyarangara mu bintu by'isi, ibintu bitafite agaciro, Imana inaceceka ikakureba. Komeza. Imana ifuza amaboko yawe, komeza wirwari, komeza. Imana yagaze ku ruhande rwawe, ariko witaye ku Uwiteka uvuga Mana sinshaka ugiye kinshikana, ndashaka ucungura igihe gukora, kuko ibyo ni biye byanyuma. Imana izakora ibyo ukeneye byose, uko Imana yabifite. Uwiteka ashobora byose, nakinanira Uwiteka. N'inyuma y'isaha imwe nubwo asigaye isaha imwe kugira ngo Imana ugende, Imana yakuremera ubukwe. Yakuremera ubukwe buteye ubwoba. Nimba Imana izi ko uri mu kiranutsi ukorera Imana. Ndarangije, reka tuhumirize dusenge. Ariko reba ubuzima bwawe. Ijambo ry'Imana rivuga ngo usinzire akanguke. Mu Efeso igice cya 5, usinzire akanguke. Ese ntabwo usinzire? Ugasanga umuntu kuza ku rusengero, je suis busy. Uri busy? Komeza ube busy. Satani icyo ashaka akongera n'ibitotsi. Musi ufite ibitotsi, bamongera n'ikiringiti. Bakongera n'ikiringiti. Musi ibitotsi ijyari kugura imvura ku mabati. Kera bitotsi imvura iri kugwa, ni igitotsi kiryoshye cyane. Imana ikagushika n'imvura ikagwa kugira ngo uryame neza. Ariko uzi gusoma ibyavuga nubwo imvura iri kugwa, ntabwo ari igihe cyo gusinzira. Reka mpaguruke. Ntukibwire ko Mana ariko nkomeze gukora sinza kugwa. Oya, Imana izaguha kuruhuka. Imana izaguha imbaraga. Imana kuko izi umubiri wawe, Imana iza gucira inzira umwanya wo kuruhuka. Ni wowe gusa wahaguruke ube maso. Reka tuhumirize dusenge. Buri muntu arebe ubuzima bwe. In which season I am? In which season I am now? Je suis dans quelle saison? Est-ce que je comprends la saison? Ese bikusobanuka ibihe ndimo? Ese bikusobanuka ibihe turimo? Cyangwa se ndarangaye? Mu barangaye, ese ndimo? Niki kikurangaje? Niki cyahagaritse umutima wawe? Ndababwira ubu butumwa sinshaka kwirarira. Imana yabumaye nijoro. It was for him. Ibyo naneteguye n'ibindi kuvuga ijuru umuryango, ariko Imana yambwiye ngo you are going to speak. Navuga kwati ngiye masoro sanga Daddy, le premier verset y'igishi ni the same. Nuva mu kanwa ngasubona I gave a sign ngo ikimenyetso. Nawe menya Imana sobanukiye. Oya sobanukiye. I understand the sign. Ni gusobanuka igihe kirageze. Nurangare inshuti yanjye, ndakwinginze nurangare. Itandukanye bikurangaza. Umugabo warandoteza abana babiri na forget. Sati Uwiteka. Imana idilinge nawe. Imana idilinge n'ubukene bwawe. Ite ku bukene bwawe, ite ku bibazo byawe. Wowe sati Uwiteka, shaka Uwiteka, ibindi Uwiteka byiteho. Reka tuhumirize dusenge. Ureba ubuzima bwawe magaze gute? Yes. Batuyobore mu ndirimbo imwe hanyuma dusenge. Ariko bari kuturirimbira, reba ubuzima bwawe uhagaze gute? Umeze gute? Umeze gute? Uhagaze gute?
ese urarangaye? Mu barangaye ntabwo urimo. Shataka ndoroko ya makasiri. Oh sharaka kurangara, mana ninda kurangara, ubwenge, mana soma nikurikiye, igihe ibihe turimo, neke kurangara, tukubira hasi mwami, ibintu byose atanakoresha kuturangaza, yo kutubuza mwami, kumenya igihe turimo, yo kutubuza gukora, yo kutubuza kugukorera, yo kutubuza kugukunda, yo kutubuza kugusatira, yo kutubuza gusenga, yo kutubuza gusoma ijambo ryawe, yo kutubuza mwami kurushaho kugushaka. Mana ukawera tusombe mwami, umura amaso yacu kuro kurangara, kurunyegamo mwami, enlève le voile, remove the veil, so we shall understand the season we are in. Tusonye igihe turimo mwami, tusonye ibintu mwami, udufashe uturinde kurangara, mu kazi utuganirize, mu rugo utuganirize, ahantu hose mu nzira utuganirize. Mana uturinde kurangara, reka amaraso tunatwikire mwami. Mana ibitero byose Satani, strategy zose, imigambi ya Satani yose yo kuturangaza, yose turabyangiza mu izina rya Yesu Kristo. Kangura amaso yacu, dusobanukire igihe turi mwami, tureke kurangara, tureke kurangara mwami. Mana saba ubwoko bwawe, utugire neza, utufashe mwami, utugendere mwami, uturinde kurangara, uturinde kurangara. Gendera muvandimwe mwami,
utakuwa ubuzima ntabwo arakuba ubuzima bwe, aracyashidikana, aracyavanga. Umusange mwami areke kuvanga, abe mu byaha, akiranuke, afate icyemezo cyo gukiranuka, arrête le péché. Stop sin. Reka buriya buzima, stop that life. Arrête cette mauvaise vie. Hinduka. Urifuza kuva umunyabyaha, urifuza kuva ukajya mu muriro, kizwa igihe kiracyari. Kizwa mbere ko ubura imbaraga. Mana turashima izina ryawe, tugire neza. Gira neza abana bawe Mwana, dushoboze Mwana. Turahagarika uburwayi mu bana bacu mu izina rya Yesu. Turahagarika umugwingatsi mu bana bawe mu izina rya Yesu. Turahagarika ibitero by'umwanzi mu bana bawe mu izina rya Yesu. Ndasabira umugisha ubwoko bwawe, umuntu wese uri kutumva uri munsi online, nuza kurira muri YouTube, Mwami ndamusabira umugisha, umugire neza, umwiteho, wagura amarembo mu buzima bwe, umunezeze, umurwane intambara zose, umwagure, umuze umunezero n'ibyishimo byawe, umunezero w'agakiza n'ibyishimo, arushaho gukunda, arushaho kwegera, arushaho gusaba nawe. Gira neza ubwoko bwawe, sabe umugisha abana bawe Mwana. Ibuka n'itorero ryacu, Yesu Kicukiro Mwana, badufungure tubuze turatuterane Mwana. Ibuka igihugu cyacu cy'u Rwanda Mwana, bayobozi bacu bamugisha bagire neza. Ukurekereze Mwana igihugu cyacu no mu isi yose Mwana, udusure tugire neza. Turashima izina ryawe Mwana. Sabe umugisha abana bawe, umugisha abantu ziki cy'umuri kibe n'ikimo cy'umugisha. Turashima izina ryawe, cyuba n'ishimwe ryawe, mu izina rya Yesu Kristo yacu dusenge. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza, mwakoze gukurikira. Mukanya turaza no gushyira kuri YouTube channel yacu. Abatara subscribinga, genda subscribinga kuko tuzajya dukora tubishyira kuri Zoom, dushyira no kuri YouTube. Kugira ngo ukurikire no kuri YouTube. Kuri YouTube ushobora no gusharinga, ushobora kubera n'undi muntu. Kuko n'uri wo gukora Uwiteka, ukawundi muntu. Kuko ijambo ry'Imana wowe ushobora kuyikeneza ariko ikafasha undi muntu. Sharinga link ni ijambo ry'Imana ifasha undi muntu. Mana bamugisha, murakoze kandi Imana ibagire neza. Mugire icyumweru cyiza n'umunsi mwiza mu izina rya Yesu Kristo yacu. Amen. Tuzakomeza tena ku cyumweru saa 4, amen, kugeza saa 5 n'igice. Amen. Imana ibagire neza, Imana bamugisha, murakoze. Bye.